Akamaro kubutunga bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukenewe gose nivugururiye rigeze mu mutima nigida hajari byibasi umuntu ubwo imibereho igahinduka misha hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Turamukanije mu izina rya Yesu Uwiteka bahire. Uwo mugiye kuganira nawe muri uyu mwanya ku ijambo ry'Imana ni Nzitonda iri Defense. Insanganyamatsiko tuganiraho iratubwira ngo imikoranire y'impano mu itorero ry'Imana. Kadusenge. Rimye Data dukunda uri mu ijuru, ineza n'uburinzi bwawe waturindishije, tugushimiye kuduha akanya ko kwiga ijambo ryawe. Turagusabye kugira ngo imitima yacu ikingurire kuryumva no kuryumvira kandi dushoboze gukorana nawe, tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Dushimye Imana cyane ko iduhaye aka kanya kugira ngo tuganire ijambo ryayo. Muri insanganyamatsiko tutari butindeho cyane tugiye kuganirira hamwe ijambo ry'Imana ritubwira imikoranire y'impano mu itorero ry'Imana. Ubundi mu itorero ry'Imana rigizwe n'itsinda riba ryishyize hamwe kugira ngo ribere mu isi rihagarariye Imana muri iyo si. Kandi buri wese babisaba ngo akore ariko akoranye n'Imana, kuko inyandiko mu gitabo cy'Abaheruka kitubwira ko tugomba gukorera Imana nk'uko ishaka, ntabwo tugomba kuyikorera nk'uko twebwe dushaka. Niyo mpamvu tugiye kureba impano Imana yashyize mu itorero n'uko rigomba gukora, kandi buri wese akaba afite uruhare rwe muri uwo murimo. Mu gitabo dusoma cy'Abakorinto, igice cyaho ni icya 12 urwa mbere rw'Abakorinto, tubwirwaho iyo mikoranire y'aba bantu bari mu itorero, nyuma tukaribuze no kureba imigabane ya buri muntu ubwe ku rwe ruhande. Dusomaho aya magambo mu gice cyaho cya 12, uburyo ingingo zitari zimwe zirema umubiri umwe. Nk'uko umubiri ari umwe ukagira ingingo nyinshi, kandi nk'uko ingingo z'umubiri zose nubwo ari nyinshi ari umubiri umwe, niko na Kristo ari. Kuko mu mwuka umwe twese arimwo twabatirijwe kuba umubiri umwe, naho twaba Abayuda cyangwa Abagiriki, naho twaba imbata cyangwa b'umudendezo, kandi twese twujujwe umwuka umwe. Ibi bisobanuye ngo iki? Nuko mu itorero iyo abantu bamaze guhuriramo nta munyamahanga uburimo, bose baba ari umwe muri Kristo. Ubwo ni ukuvuga ngo itorero mu yandi magambo riba ribaye umubiri wa Kristo. Reka twumvikane neza kuri iyi ngingo. Mu isi hakomeje kubamo ingorane nyinshi, ariko zitakagombye kubamo yiba y'abantu bari bazi itorero ry'Imana icyari cyo. Aha niba itorero ari umubiri wa Kristo, Kristo akaba ari we mutwe waryo. Ubwo buri rugingo rugize uwo mubiri ruhwanije ubuzima n'umubiri wose n'umutwe urimo. Hano baratubwira bati, ubwo nta mbata, nta umudendezo, nta mugaragu, nta shebuja, bose baba babaye umwuka umwe, ngo kandi twese twujujwe umwuka umwe. 14, umubiri si urugingo rumwe ahubwo ni nyinshi. Ikirenge cyavuga giti ko ntari ikiganza sindi uwo ku mubiri, ibyo ntibyatuma kiba kitari icyo ku mubiri. Kandi ugutwi kwavuga guti ko ntari ijisho sindi uwo ku mubiri, ibyo ntibyatuma kuba kutari uko ku mubiri. Aha ngaha baratubwira ingingo nyinshi, hari intoki, hari ikiganza, hari ikirenge. Buri rugingo urwo ari rwo rwose
ubwo ni ukuvuga ngo nirwo rwagereranijwe n'abagize itorero. Ubwo ni ukuvuga ngo noneho hari ijisho, hari ugutwi, hari izuru, hari umunwa, hari ikirenge, hari ikiganza. Ubwo reka tuvuge ngo buri rugingo rwose rufite akazi karwo. Icyitegerezo dushobora gutanga kugira ngo cyumvikane neza, ubwo bivuze ko ikirenge nubwo gishinzwe kugenda, ntabwo ikiganza cyavuga ko kidafite icyo kimaze, kuko ikirenge kitavuye aho kiri, ikiganza nacyo ntabwo cyabona imirimo gikorera aho ikirenge cyagumye. Ikiganza nacyo ntabwo ikirenge cyakibwira ngo ntacyo umaze, kuko iyi ikirenge cyakwerekera cyagerayo ariko ibikorwa bidakozwe na cya kiganza nabyo ntacyo byatanga. Niyo mpamvu bavuze ngo buri rugingo rwose ijisho ntiribasha, ubwo n'umurongo wa 21, ijisho ntiribasha kubwira ikiganza riti ntacyo umariye, cyangwa umutwe ngo ubwire ibirenge uti ntacyo umariye. Ubwo ni ukuvuga ngo kunukirwa n'izuru, kureba n'amaso, kumva n'amatwi, buri kintu mu mwanya wacyo. Cyakoze ugutwi igiye kwaramuka gushatse kuvuga ngo niko kurareba, ikibazo kiba cyabonetse. Noneho ndasoma rero uko izo mpano zigeranwa n'uwo mubiri cyangwa se n'ingingo z'umubiri. Umurongo wa 28, Imana yashyize bamwe mu itorero, ubwa mbere intumwa, ubwa kabiri abahanuzi, ubwa gatatu abigisha, maze ishyiraho abakora ibitangaza, n'abahawe impano zo gukiza indwara, n'abahawe gufasha abandi, n'abahawe gutwara, n'abahawe kuvuga indimi nyinshi. Mbese bose ni intumwa, bose ni abahanuzi, bose ni abigisha, bose bakora ibitangaza, bose bafite impano zo gukiza indwara, bose bavuga izindi ndimi, bose basobanura indimi. Ariko mwifuze cyane impano iruta izindi, nyamara dore ndabereka ikirushaho kuba cyiza. Icyo wavuze kirushaho kuba cyiza, nk'uko mubisoma ku gice cya 13, nuko muri byose bigomba kuyoborwa n'urukundo, kandi urukundo ni ukugira imikorere nk'iy'Imana, ni ukugira imikorere nk'iya Yesu. Icyamurangaga kwari ukwitangira abandi. Reka tubaze, twibaze kuri buri rugingo noneho uko izo ngingo zigomba gukorana, by'umwihariko mbere y'uko tureba izarizo. Nko ku cyitegerezo twahawe, ikiganza ntabwo kijya gikora ibyacyo, ikirenge ntigikora ibyacyo, izuru ntirikora ibyaryo, amaso ntakora ibyayo, iyo ari kureba ari kugira ngo ibirenge bidasitara, kugira ngo buri rugingo rugere iyo rugiye amahoro. Ugutwi kumva, niba gushobora kumva, kumvirizaho umwanzi ari buturuke, ariko ntabwo ikirenge nacyo nicyo gihunga. Buri rugingo rwose ruri gusayidira ubuzima bwarwo, ariko n'ubwa rugenzi rwarwo. Ko niko impano zigomba gukorana mu itorero, ni ukugira ngo buri wese akize mugenzi we, ntabwo ari ukugira ngo we yikize wenyine. Mbese ni ukubaho ariko ukaberaho n'abandi. Iyo niyo mikoranire ndagira ngo tugiye gusesengura muri uyu mwanya. Nanone mu itorero ry'Imana, nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Abefeso, izi mpano zitangwa n'Imana, ntabwo ari abantu bazihimba. Ture ko abantu bajya no gusenga akavuga ngo njyewe ngiye gusenga ngo muri iki cyumweru kugira ngo nanjye Imana impe impano runaka. Oya, ahubwo dusoma mu gitabo cy'Abefeso 4:10, uwamanutse ni we wazamutse ajya hejuru y'amajuru yose kugira ngo asohoze byose. Uwamanutse ni we wazamutse ajya hejuru y'amajuru yose kugira ngo asohoze byose. Nuko habamwe kuba intumwa ze, n'abandi kuba abahanuzi, n'abandi kuba ababwiriza butumwa bwiza,
nabandi kuba bengere nabandi kuba bungere nabigisha kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo. Ubwo icyo babereyeho ni ukugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo w'Imana no kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo ari ryo torero. No buri wese asabwa gukomeza undi kuko itorero n'ubundi abarigize ni babandi. Aha, noneho twakomeje imbere tugiye kureba batubwiye ngo ubwa mbere ni intumwa. Nkuko tubisoma mu gitabo cyaruka igice cyaho ni cya gatandatu na Yesu igihe yari mu isi bwa mbere abo yatoranirije umurimo ngo bamukorere zari intumwa. Ruka igice cya gatandatu tuwasomamo iri jambo ku murongo waho ni wa 12 n'uwa 13 dusoma aho aya magambo aratubwira ngo nuko muri iyo minsi avayo ajya ku musozi gusenga kesha ijoro asenga Imana. Ijoro rike yahamagara abigishwa be atoranyamo 12 abita intumwa. Ya katwumve rero umurimo ukomeye w'intumwa Yesu yari yaratoranije. 28 umurongo waho wa 19 nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa. Umurimo w'intumwa irya mbere ni uguhanga y'amatorero, kuko ntabwo ari kubahindura abigishwa ngo umwe akorere ukwe. Irya mbere ni uguhanga amatorero. Irya kabiri ni ukugabura iby'umwuka mu itorero. Tubisoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cyaho cya gatandatu umurongo waho ni uwa 4. Tubwirwa mu iri jambo aho intumwa Petero nk'umwe mu ntumwa yavuze iti ariko twebwe tuzakomeza gusenga no kugabura ijambo ry'Imana. Noneho muzindi nshingano z'intumwa ni ukuvuga ukuri mu birere bishya. Tubisoma mu gitabo cy'Abaroma 15 umurongo wa 20. Ikindi nuko muri iyo mirimo yose bagomba kuba ibyitegerezo by'imikumbi, Abafilipi 4 umurongo wa 9 ndetse n'urwa mbere rw'Abakorinto 11 umurongo wa mbere, aho Pawulo nawe yavuze ngo mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nkigera mu cya Kristo. Basabwa kuba ari abantu bashishikajwe no kubera icyitegererezo umukumbi. Ikindi ni ukwerekana amahame Imana yashyizeho nk'uko tubisoma mu rwambere rw'Abakorinto 3 umurongo w'10 kugeza 11. Ikindi ni uguhagarikira imitima amatorero nk'uko tubisoma mu rwa 2 rw'Abakorinto igice cyaho ni cya 11 umurongo wa 28. Si ibyo gusa, intumwa zishinzwe turasoma aya magambo aboneka muri aka gatabo bita Bungeri Nimuragire. Dusomamo iri jambo ku mikorere y'intumwa, aho nanone bitagarukira muri iriya mirimo gusa, ahubwo bashyiraho n'amatorero gahunda nk'uko tubona Pawulo yabibwiye Timoteo Tito igice cya mbere umurongo waho wa 5, ndetse no gukemura ibibazo by'impaka nk'uko tubona inama yabereye Yerusalemu mu byakozwe n'intumwa 15, ndetse no gutoza abakozi nk'uko tubibona mu rwa 2 rw'Abakorinto igice cyaho cya 8 umurongo waho wa 22. Iyi ni inshingano ndende y'intumwa, ariko turasoma aya magambo aboneka mu gitabo cy'ibihamya mu cyongereza ni ibihamya umuzingo wa 5 ku ipaji ya 238.
mu gitabo cy'ibihamya umuzingo wa kabiri ni ku ipaje ya 90 mu gitabo cy'Igifaransa haranditse hati abagaragu b'Imana bafite umwete mwinshi umurava no kwitanga bazaharanira kwamamaza ukuri hafi na kure ariko kandi ntibazirengagiza gukomeza amatorero no kuyatoza kugira ubumwe bazayarindana ubwitonzi kugira ngo amacakubiri no kudahuza bitayinjiramo nguwo umurimo w'intumwa noneho turibuze kureba nanone undi murimo w'umwungeri umurimo w'umwungeri nawo urasobanutse neza umwungeri byo ni jambo tugira ngo twumva umwungeri aragira intama umwungeri aragira inka basanzwe ari umurimo wabo impamvu bagereranijwe n'uwo murimo Paulo yazivuzeho mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cyaho ni cya 20 umurongo wa 17 hatubwiraho aya magambo n'uwa 28 dusomaho aya magambo atubwira ngo ari Mileto atumira abakuru b'itorero bo mu Efeso bamaze kuza arababwira ati noneho umurongo wa 28 mwirinde ubwanyu murinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyiriyeho kuba barinzi kugira ngo muragire itorero ry'Imana iryo yaguza amaraso yayo abungeri bashinzwe kuragira umukumbi no kuwurinda iyo bavuze kuragira ni ukugenza gute ni ukumenya ubwo abashumba baragira amatungo amenya ko zikeneye umunyu amenya ko zikeneye umuti amenya ko zikeneye ubwatsi bworoshye amenya ko zikeneye ubwatsi ubukomeye akamenya kandi buri tungo amakene yaryo hakurikijwe uko riri kuko yose ntabwo abafite amakene angana noneho umurimo w'umwungeri ni ukumenya indyo buri mwizera wese mubashinzwe akeneye ariyo mpamvu agomba gukurikirana amakene yabo muri uko kuragira ni ukumenya ijambo ry'Imana agomba kubaha ariko mu kubarinda nanone bisaba ngo abarinde urugero ni nk'uko amatungo arindwa inyamaswa niko nabungeri bashinzwe kurinda abizera abahanuzi b'ibinyoma abigisha b'ibinyoma isi ishobora kubanduza ibibi ni ukuvuga ngo uwo ashinzwe kurinda nk'uko nanone tubisoma mu gitabo cya Petero rwa mbere rwa Petero 5 dusomaho iri jambo ryavuzwe na none na Petero nawe wari umukuru w'itorero yavuzeho aya magambo atya ati yavuze iri jambo dusoma aya magambo ndayahuguza abakuru b'itorero bo muri mwe kuko nanjye ndi umukuru mugenzi wanyu n'umugabo wo guhamya imibabaro ya Kristo kandi mfatanije namwe ubwiza buzahishurwa muragira umukumbi w'Imana wo muri mwe mutawurinda nk'abahatwa ahubwo muwurinde mubikunze nk'uko Imana ishaka atari kubwo kwifuza indamu mbi ahubwo kubwo umutima ukunze kandi mudasa n'abatwazi igitugu abo mwaragijwe ahubwo mu bibyitegererezo by'umukumbi kandi umutahiza naboneka muzahabwa ikamba ry'ubugingo ritangirika iri jambo naryo rirakomeye burya muri kwa kugaburira no muri kwa kurinda bisaba kumwungere na wagomba kuba afitanye isano n'umukiza we kugira ngo abikitegererezo numwe mu bagomba kuvuga rya jambo barikomeje cyane ngo
ryo mu rwambere rw'Abakorinto 11 umurongo wa mbere mugere ikirenge mu cyanjye nk'uko nanjye nkigera mu cya Kristo. Ubwo umwungeri ari mu bantu bagomba kubwira abizera ngo mundebereho. Nanone turavuga ku mpano y'umubwiriza butumwa bwiza, aho dusoma muri iki gitabo cya Timoteo, turasoma mu gitabo cya Timoteo n'urwa kabiri igice cya kane umurongo waho wa gatanu, turasoma aya magambo: ariko wehoho wirindire muri byose, wemere kurengana, ukora umurimo w'umubwiriza butumwa bwiza, usohoza umurimo wawe wo kugabura iby'Imana. Uyu mubwiriza butumwa bwiza nawe inshingano ye ni iyo kugabura iby'Imana, ariko imikorere ye ikaba nanone irushijeho kwaguka. Ndasoma aya magambo yakomotse mu rwibutso n'integuza rwo mu kwezi kwa cyenda tariki 28/1897. Haranditse hati: Pawulo yategetse Timoteo kubwiriza ijambo ry'Imana, ukora umurimo w'umubwiriza butumwa bwiza kandi kwarukuhira. Aha, ukore umurimo w'umubwiriza butumwa bwiza. Kwarukuhira no kuvomerera imbuto yari yaramaze kubibwa. Iyo itorero rishya rimaze guhangwa, ntiriba rigomba gutereranwa ryonyine. Umugabura bagomba gukuza impano zo muri ryo kugira ngo amateraniro ajye akomeza kugenda neza. Timoteo yategetswe kuva ku itorero ajya kurindi akora uwo murimo, kandi yubaka amatorero ngo agire kwizera kuzima. Yagombaga gukora umurimo w'umubwiriza butumwa, kandi ni umurimo w'ingenzi kurusha umurimo w'umwungeri. Yagombaga kubwiriza ijambo ry'Imana ariko atagumye ku itorero rimwe. Ni ukuvuga ngo ni umurimo wo gukuza itorero rya gukuza amatorero yamaze guhangwa kugira ngo n'impano zirimo zongere zigaragare. Aho niho itorero iyo rimaze guhangwa, umubwiriza butumwa bwiza ni we ushobora gutuma habonekamo na za mpano zindi zagutse zigasobanuka zari zisanzwe zihishemo. Hakazabonekamo abo badiakoni, abadiakoni kazi, abakuru b'amatorero, ababwiriza butumwa bwiza abandi, intumwa. Nk'uko za mpano ziri, umubwiriza butumwa ni umwe mu bagira uruhare rwo kugira ngo zizamuke zigaragare. Nanone muri zo ni ukuvuga ngo ariko nta muntu ujya utorerwa kuba umubwiriza butumwa bwiza, ahubwo ni impano igaragara mu muntu, kuko tubona ariho abantu batandukanye bagiye bazigira. Mu gitabo cyitwa Inama ku buvuzi ku ipaje yaho ya 544 handitse ko umuganga nawe yakora umurimo w'umubwiriza butumwa bwiza. Nk'uko tubibona mu byakozwe n'intumwa 21:8, bukeye bwaho tuvayo tugera i Kayisariya twinjira mu nzu ya Filipo umubwiriza butumwa bwiza, n'umwe muri ba bandi barindwi ducumbika iwe. Ubwo rero uyu wari umudiakoni witwa Filipo yakoze n'umurimo w'umubwiriza butumwa bwiza. Bityo rero biragaragara neza ko uyu murimo ari ingenzi kandi nawo ukenewe. Ikindi tubona n'abahanuzi. Abahanuzi dusoma ku byerekeranye n'abahanuzi mu gitabo cy'urwambere rw'Abakorinto 14:3, umurimo wabo haranditse hati: ariko uhanura we abwira abantu ibyo kubungura n'ibyo kubahugura n'ibyo kubahumuriza. Ubuhanuzi bwo butandukanye n'ubwo muri ino minsi. Impamvu bitandukanye cyane byihabya,
hani gicuro nuko ubwo muri iyi minsi ngo bazi ngo nabahanuzi ngo ariko ibyo baraguhanurira ngo nuko kukubwira ngo mu minsi iri imbere nguzabaho neza ariko ubwo bari guhanurira bazatura mu isi batazajya mu ijuru ngo mu minsi iri imbere ubwo ari warabuze urubyaro ngo ugiye kurubona ngo niko Imana yanyeretse ntabwo ibyo byazana Imana mu isi yabikora bitabanje n'inshingano yayo kubikora kuguha umwana no kuguha ukuzabaho ibyo byirabize nta niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mbese kibaganyisha ibindi niki murebere kuburabyo ubwo rero umuhanuzi inshingano ye nukubwira abantu ngiye nukubwira abantu ibyo kubahugura ibyo kubungura nibyo kubahumuriza ubu butumwa bugenewe itorero ubutumwa bw'umuhanuzi buba bugenewe itorero ntabwo ari ubw'umuntu ku giti cye Imana ikorana n'abahanuzi kugira ngo bagire icyo bageza ku itorero ryayo amagambo aboneka mu gitabo cy'uburezi atubwira aho aya magambo ku ipaji yaho ya 46 aratubwira ngo mu guhangana n'icyo kibi cyarushagaho kwiyongera Imana ishyiraho ubundi buryo bwo gufasha ababyeyi mu murimo w'uburezi uhereye mu myaka y'ubuto abana bagombaga kubaha abahanuzi nk'abigisha batumwe n'Imana mu mvugo isesenguye neza umuhanuzi yavugaga ibyo ahumekewemo n'Imana nawe akageza kuri rubanda ubutumwa hawe n'Imana iryo zina ry'abahanuzi ryahabwaga abandi bantu nubwo batabaga bahishuriwe n'Imana mu buryo bwahuranije no burya Imana ishobora no kuguhishurira ibinyujije mu ijambo ryayo atari ngombwa iyerekwa ariko bakaba barahamagawe n'Imana kugira ngo bigishe rubanda inzira n'imirimo y'Uwiteka mu gutoza bene abo bigisha Samweli bitegetswe n'Uwiteka yashinze amashuri y'abahanuzi n'aya mashuri y'abahanuzi ntabwo bayigagamo bose nubwo bitwaga abana b'abahanuzi ntabwo bose ariko berekwaga umuhanuzi nawe tumuvuyeho inshingano ye niyo ngiyo ndagira ngo ijambo rindi nabigisha abigisha nabo inshingano yabo niyo gutuma buri wese asobanukirwa n'ukuri icyari cyo nkuko tubisoma mu gitabo cy'urwambere rwa Timoteo 2:7 ubwo butumwa nibwo nashyireho kuba umubwiriza wabwo n'intumwa n'umwigisho w'abanyamahanga nicyo cyatumye nshyirirwaho kuba umubwiriza w'intumwa ndavuga ukuri simbeshya n'umwigisha wo kwigisha abanyamahanga kwizera n'ukuri uyu we umwigisha ndasoma irindi jambo hano igihe imbaga y'abantu yabagizengurutse Kristo amasomo ye yayanyuzaga mu kwigisha yarangiza abigishwa bakivanga muri rubanda bakabasubiriramo icyo Kristo yashakaga kuvuga kenshi habagubwa amagambo ya Kristo abamuteze amatwi babaga bayumvise nabi nuko abigishwa bakabasobanurira icyo ibyanditswe byashakaga kuvuga noneho ndasoma ndangiza izindi mpano zitandukanye mu itorero igitabo cy'ibihamya umuzingo wa mbere 630 kugeza 631 handitse aya magambo igihe abantu bakora imirimo itandukanye abahinzi aborozi abakanishi abacuruzi abanyamategeko n'abandi iyo bemewe ubutumwa bagahinduka bizera bitorero nabo babaye abakozi ba Kristo bona nubwo baba bakorera mu mpano zihabanye inshingano yabo yo guteza umurimo imbere ku bw'umuhati w'umuntu ku giti cye ihwanye n'iy'umugabura ishyano rizagwira umubwiriza naramuka atabwirije ubutumwa bwiza niryo rizagwira abo bikorera ubwabo nibaramuka badakoresheje izo mpano zabo zitandukanye ngo bahinduke abakozi bakorana na Kristo mu gusohoza inshingano yo guteza umurimo imbere nk'uko abagabura babikora iyo bamwe basobanukiwe ibi baravuga bati iryo jambo rirakomeye nyamara n'ukuri nubwo rihabanye n'akamenyero n'imyumvire ya benshi bavuga ko ari abayoboke ba Kristo
Iri jambo ndagira ngo muryumve ni ryo ngiye ngusorezaho biragaragara yuko buri muntu wikorera yaba umunyamategeko yaba umucuruzi yaba umuhinzi umurimo akora nawe unganya agaciro n'uw'umugabura mu migambi y'Imana yagenye ko umuntu wese abaho akeneye undi iyaba buri wese yakora guko ashoboye kose ngo yunganire abamukeneye ubufasha bakeneye imbuwe n'urukundo batarangwamo kwikanyiza hakorwa umurimo urimo umugisha buri wese Imana yamuhaye italanto izi talanto dusabwa kuzikoresha twunganirana muri urugendo rw'inzira ifunganye muri uyu murimo buri wese niyunge n'undi kandi twese tube umwe na Kristo italanto zacu ziziyongera kandi zivugururwe nidukorerana hatarimo kwikunda niyo mpamvu intumwa y'Imana yashoje mu gitabo cy'Abakorinto ivuga ngo ariko ndabereke ikirushaho kuba cyiza byose biyoborwe n'urukundo bityo rero bene data nguko uko imikoranire imeze niyo mpamvu ubutumwa bwiza buheruka busoza buvuga ngo none niba umuhinza abaye umukozi w'Imana umucuruzi akaba umukozi w'Imana umunyamategeko akaba umukozi w'Imana umuganga akaba umukozi w'Imana intumwa nayo ari umukozi w'Imana ubwo umwungeri nawe ari umukozi w'Imana umudiakoni ari umukozi w'Imana n'umwigisha ari umukozi w'Imana hazahembwa nde harurere nde cyangwa se ninde uzahabwa icyubahiro undi ntagihabwe uzaba kuri yabandi tubonye ari uwuye ko buri rugingo rukora ukwarwo umutwa akaba Kristo umukuru ni Kristo niko yavuze abandi bose n'abavandimwe bo gukorerana reka Imana ibitwumvishe buri wese amenye ko ntawahamagariwe kurebera buri wese azahemberwa icyo yakoze cyakoze abashaka ibihembo muri ubu buzima burimo icyubahiro n'imitungo bamenye ko nta bindi bihembo baba bategereje reka twese Imana idufashe kugira ngo buri wese akorere ku rwe ruhande kandi yifuza impano ariko akorere muyo ashoboye mu gihe indi itarakura kandi anyurwe naho ari kugeza ubwo azagera aho Imana imushakira reka twese Imana dushoboze gukorera mu ruhande yatugeneye kandi tunyurwe n'ubuntu bw'Imana duharanira kugera aho dutanguranwa kugera kandi tuzi uko nkuko intumwa y'Imana Petero yabivuze ngo umutayiza naza azaduhemba ikamba ry'ubugingo buri wese abari rya haranira mu izina rya Yesu amen akamaro kubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukene rwose buwe muri mitima yari yarabye bugakize imibiri ya munzu n'indwara akamaro kubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukene rwose nivugururiye rigeze mu mitima nigida hatari byibasi umuntu ubwo imibereho igahinduka mishya hashingwa umushinga wo kunezeza abandi